Fire, fire! Mu izina rya Yesu, nta kintu uzankoraho. Twandikiranye yuko ngomba kumuguriza ayo mafaranga 3,500,000, akazanyungukira miliyoni iki? 1 miliyoni. Umuryango wanyu ntabwo munkunda, ari wowe, ari n'uyu, ari n'uyu, ntabwo munkunda. Nanjye rero mbakarabire hano, simbakunda, sinzanabakunda. Ndashaka ko mumutera ihahamuka. Muri kunyumva neza? Turi kumwe? Iriya ni itungo, niyo nshaka kumuziza. Akabura burundu. Ndashaka kugira ngo mumumiramize. Ngaho kagira nk'umuko. Umenye ko papa wawe yapfuye abizi ko ari njyewe mukwe. Ayiwe, umukwe! Ariko yapfuye ngewe ntabyo mbwiye ko nzakubera umugore. Uje kwishyuza 3 miliyoni umurambo wagiye aho twamusize n'uwazi ngo ujye kuzishyuza, cyangwa uje kwishyuza madamu n'abana? Ariko wowe nta kandi kazi ugira uretse ko kwirirwa wirukanka mu bantu? Urashaka kwihorera? Oya, aho ntabwo nakugira inama. Ntabwo ari ukwihorera. Ko mbona wakutse umutima birenze, bimeze bite? Reka gukuka umutima, reka gukuka umutima. Mugiye kubona icyo ndi cyo. Umva, ntabwo nzakubona wa vampa yawe, wa vampa yawe, nta na rimwe na rimwe wowe uzankanga. Icyo ndi gushaka kuvuga ni iki ngiki: wowe ikintu mukundira ni ukuri sura ya kazi. Kaza mwendo, kaza mkanda. Ni ukuvuga ngo ikintu nshaka kubabwira ni iki ngiki, mutege amatwi.